Abantu bafite online business, namwe turabiyamye. Twe turambiye ibibeshyo byanyu ngo umuntu azana amafaranga ngo akamubyara andi, ngo 500 500 akakubyara 10,000, ngo 1000 ngo kikakubyara 100,000. Ibyo bintu ntitubyumva neza. Ese uwo muntu utera amafaranga inda, iyo ageze ku yanjye akoresha agakingirizo, ko amafaranga yanjye atiyongera ngo abe menshi? Ikindi kintu ngiye nemera, amafaranga y'abakire usanga byari indahekana, ugasanga ngo 1000 ngo cyamubyariye ngo 100,000, ngo 5000 ngo byamubyariye ngo 500,000. Ese aya mafaranga iyo ageze iwanjye kuki atabyara indahekana nko mu bakire? Ikindi kintu mbaza abantu bakora online business, ese amafaranga ntabwo ajya abyarira iwabo? Ko muhora muvuga ngo zana amafaranga, ngo 500 akungukira 5000, ngo 1000 kikungukira 10,000, ese iwanyu haba ari muri maternité y'amafaranga kugira ngo tuyazane iwanyu abone kuhabyarira? Mutubwire. Ariko se Jajori, ko wabuze ubundi bitabo ni amahoro? Sha nyine nawe urebye nahisemo kwiburisha, kuko naje gusanga abantu bose baranyanze muri iyi minsi. Nta nshuti nkigira habe n'imwe, zose zanshizeho. Yewe humura, nubwo inshuti n'abavandimwe bakwanga bakagushyiraho bose, twebwe ufitiye amadeni tuzakomeza tukwiteho muri byose. Hanyuma musore, tubwire, warize? Yego, narize cyane rwose. Nese wagarukiye mu wa kangahe? Yewe, nagarukiye mu wa kane. Mu wa kane primaire? Oya yewe, mu wa kane w'amashuri abanza. Yewe erega primaire niyo mashuri abanza. Oya, ngewe ibyo by'ibyongereza ntabyo nzi. None se uzi iki? Njye nzi igifaransa, nicyo nize. Ok, ngaho tubwire kimwe mu gifaransa uzi. Tais-toi imbécile, comment ça va, comment mbuzi, nicyo ngicyo nize. Ese mama, ikibada ni iki? Ibyo ni iki Shajori? Ibyo ni iki? Ushatse kuvuga ko ibintu byose navuze wanyumvirizaga? Ibi ntabwo mbyumva rwose, ntibishoboka. Ni gute waba wataye umuco bigeze aho ngaho? Ibintu byose navuze wanyumvirizaga mbese muri make? Yego mama, ibintu byose wavuze nabyumvise, gusa nyine umbabarire nabyumvise nabishaka. Ariko mbwira, ikibada ni iki? Ni inama ihuza abagore n'abakobwa yewe. None se mama, iyo nama iba ryari? Yewe, iba buri kwezi, ahubwo ubu nanjye niteguye kuyitabira. Morning class, nizere ko mumeze neza. Hajya ninde wanyibutsa ibintu twaba twarize ejo? Waramutse neza mwari, mbese urebye ejo twize ku burwayi bw'amaso. Ok, ibyo ni byiza cyane. None se Jori, wambwira bumwe mu burwayi bw'amaso twaba twarize ejo? Yewe mwari, ubwo twize ejo bwose ntabwo nibuka, gusa hari ubwanjye nifitiye bwihariye butandukanye n'ubundi bwose. None se Sajori, ubwo burwayi bw'amaso uzi butandukanye n'ubwo nakwigishije ni ubuhe? Mbwira twumve. Yewe mwari, hari uburwayi bwo kureba itandeba, uburwayi bwo kutabona amafaranga, uburwayi bwo kutabona ijuru. Muraho, ni mama Joriji Baneti, umuhungu wanjye. Ndagira ngo niba ukomeza gukunda ibihangano bye, kanda like, comment, share ndetse na subscribe. Niyo nkunga ikomeye tugusabye, murakoze.